Nshuti bakunzi ba Papa Muti, nk'uko mubimenyereye, ubu tuje gutangira indi session nshyashya yo kwigiramo ukuntu tuzajya dutwara imodoka ya manuel. Imodoka ya manuel ni yayindi bagenda bashyiramo vitesse, apana yayindi ya automatique zigenda zishyiramo. So ihaguruka mu buryo butandukanye. Hari uburyo utangira uyihagurutsa ahantu hatambika, hari uburyo uyihagurutsa ahantu hazamuka, hari n'uburyo uyihagurutsa ahantu hamanuka. Reka turebere hamwe ahantu hatambika, uburyo ki ushobora guhagurutsa imodoka yawe ukagenda mpaka ukagera aho ugiye. Kurikira. Subscribe to my YouTube channel. Please like, share. Ya, nk'uko mubibona, imodoka ifite ibirenge bitatu, icyo bita pédale mu Gifaransa. Iyi ngiyi y'ibumoso, ariyo yiyi, yitwa embrayage. Iyi yo hagati yo uyifatisha ikirenge cy'iburyo, ni feri. Iyi ngiyi yo ku ruhande iburyo ni accélérateur, umuriro. Iyo ushaka guhagurutsa imodoka rero, muri makeya ijyanwa n'ibi bintu bitatu. Iki ngiki ni vitesse. Urabona ukuntu imeze. Hariho vitesse ya mbere ijyamo gutya, urakurura wize uzana ibumoso, ugasunikira imbere. Vitesse ya kabiri urakurura, ukururira aho ngaho ukamanura. Vitesse ya gatatu usa n'ukuyemo iya mbere, ugahita usunika imbere. Vitesse ya kane n'ubundi uhita umanuriramo. Vitesse ya gatanu ukuramo iya kane, ugatambitsa iburyo, ugasunikira imbere. Wajya gushyiramo reverse, ukuramo, ukongera ugasunikira iburyo, ukamanura inyuma. Ni uko nguko vitesse zijyamo. Iyo wakuyemo vitesse, uba ukaraga gutya kijya hano n'aha ngaha, uba wumva kijegera jegera jegera, haba harimo point mort. Iyi ngiyi ni feri ya main, uyifashisha iyo imodoka ihagaze iri kwaka, iyo nta vitesse washyizemo. Ubwo ni igihe ushobora guparika uri kuganira n'undi muntu mwegeranye, icyo gihe uzamura feri ya main, wajya kugenda ukayimanura, urakanda ukamanura, kuyishyiramo urazamura. Yes, ni ubwo buryo feri ya main ikora, ihagarara, ihagarika imodoka iri muri point mort ntigende. Hari akantu kaba kari iburyo ibumoso ku modoka ariko kaka, urakaraga ukatsa amatara, ugakaraga ukayazimya. Ugiye gukata ibumoso urakamanura, ugashyiramo ikinyoteri ta ta, kikata ibumoso. Wajya kugarura iburyo ukakazamura, ugiye gukata mu kuboko kw'iburyo ukakazamura, kinyoteri ta ta, ugakata. Icyo gihe ubikora ubura ibirometero 5 ngo ukate ahantu ugiye. Kano kandi k'iburyo ko ni agakoresha essuie-glace, ni ukuvuga ko ikintu ukora urazamura zikazamuka. Urabona ko zirimo kuzamuka, urabona ko zirimo zizamuka. Sawa, iyi modoka ari automatique n'ibirahure bihita byizamura, bigira ngo imvura iraje. Iyo ugiye kwatsa imodoka, ni ukuvuga ngo ugomba kuba ufite vitesse. Mbere yo gushyiramo vitesse ukanda embrayage, ariyo yiyi yo ku kirenge cy'ibumoso. Iyo umaze kuyikanda uhita uzana kuri vitesse, ugashyiraho kwa kundi. Vitesse yawe iyo igezemo, urongera ugakanda embrayage, ugakanda na feri icyarimwe, warangiza ukatsa imodoka yawe. Iyo imodoka yatse, sasa ikintu ukora ni iki? Urongera ugakanda embrayage cyane, ukaza ugakuramo vitesse. Urabona ko ubu iri muri point mort, sinzi niba muri kubibona, iri muri point mort ubu ngubu. Ikintu ukora ni iki? Uhita ugaruka ku birenge, ukarekura embrayage, ukarekura n'umuriro, ukabanza ukitunganya neza ngo urebe ko ibintu biciyemo. Hano ubu marangije gukora byose. Ikintu uba ugiye gukorera, uba ugiye guhagurutsa imodoka yawe. Imodoka yawe izahaguruka ite rero? Imodoka ihagurukira muri vitesse ya mbere, ni ukuvuga ukanda embrayage, ukayikandagira, ukamakinga sure yuko yageze hasi hasi hasi. Warangiza ukaza ya vitesse wayikuyemo, ariyo ya mbere, ikintu ukora ni iki? Uhita wongera ukayisubizamo. Wamara kuyisubizamo, noneho ukaza ku kariro. Ku kariro ngira ngo murakumva. Uraza ku rushinge rwawe hano rw'umuriro, hano kuri uru rushinge urakanda rukazamuka rukagera kuri 2, warangiza ikintu ukora uhita uza ugakuramo feri ya main. Feri ya main wayikuramo, ukakiserera urushinge rwawe rukarugeza kuri 2, ubundi ukaza hano ku birenge ukazamura buke buke, gahoro gahoro gahoro, uzamura embrayage, umuriro wawe wawufatiyeho, imodoka igatangira kugenda. Ireke ntaribi, imodoka igatangira kugenda. Murabona ko irimo kugenda nta kibazo. Imodoka iba itangiye kugenda. Ahangaha uratwara, washaka gushyiramo vitesse ya 2, ndaje mbibereke nabyo. Iyo ugiye gushyiramo vitesse ya 2, ikintu ukora, urabona uba uri kugenda, urongera ugakandagira embrayage yawe hasi, ukarekura umuriro, ugashyiramo vitesse, ukongera ukarekura embrayage, ugashyiramo 2, ukagenda. Inshuti bakunzi ba Papa Muti, ni aha tugarukirije. Nzabereka ubutaha ukuntu bashyiramo reverse, vitesse ya 3, iya 4, iya 5, mpaka ntakongera kuzajya ubona imodoka ya manuel ngo ugire ngo ni ibintu birenze. Ni ukugeza ugakora subscribe, ugakanda like, ugasiga comment, ukambwira ko ibintu byagenze neza, imodoka uri kwitwara nta kibazo, nta bigoye, turi kumwe bizikora. Ikizajya kikugora jya usiga comment turebe. Murakoze.